Umugora mwiza kuri mwe mwese mudukurikiye tubahe ikaze ku makuru y'iteganyagihe mutegurirwa n'ikigo cy'u Rwanda gishinzwe ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda, mukaba mujya kwezwa nanjye mukaza Rukundo Clarisse. Tujye gutangira tubageze ibyaranze ikirere cy'umunsi, turebe iteganyagihe ry'umunsi w'ejo ndetse turebe no mu minsi itanu iri imbere. Uyu munsi twagize ikirere cyaranzwe n'imvura ahenshi mu gihugu, ndetse ikaba imvura ihera mu bice byo mu burasirazuba ikomeza mu bice byo mu burengerazuba, ndetse ikaba ari nako iteganyijwe ku munsi w'ejo, kuko mu masaha ku gicamunsi ahenshi mu gihugu hateganyijwe ibihe by'imvura nk'uko ino shusho irimo ibyerekana. Ku munsi w'ejo rero masaha mu gitondo mu ntara y'amajyepfo nta mvura ihateganyijwe, hateganyijwe igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya degere selisiyusi 18 ndetse na 16. Naho mu bice byo mu burengerazuba naho nta mvura ihateganyijwe, ndetse igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya degere selisiyusi 12 ndetse na degere selisiyusi 17, aho degere selisiyusi 12 zizapimirwa mu karere ka Nyabihu. Naho mu majyaruguru hateganyijwe naho ibihe by'umucyo, ndetse igipimo cyacyo cy'ubushyuhe kiri hagati ya degere selisiyusi 13 ndetse na 15. Gicumbi nizaba ifite igipimo cy'ubushyuhe cyo hasi cya degere selisiyusi 13. Mu bice byo mu burasirazuba bw'igihugu cyacu naho nta mvura yahateganyijwe mu masaha ya mu gitondo, hateganyijwe igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya degere selisiyusi 16 ndetse na degere selisiyusi 17. Reka tukomeze tubagezaho ibizaranga mu mujyi wa Kigali. Hateganyijwe ibicu bitazatanga imvura amasaha mu gitondo, ndetse n'igipimo cy'ubushyuhe kizagera kuri degere selisiyusi 18. Mu masaha ku gicamunsi rero mu ntara y'amajyepfo hateganyijwe imvura yumvikanamo inkuba, n'igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya degere selisiyusi 24 ndetse na 27. Kimwe no mu bice byo mu burengerazuba naho hateganyijwe igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya degere selisiyusi 21 na 25 ndetse n'imvura yumvikanamo inkuba. Mu majyaruguru naho hateganyijwe imvura yumvikanamo inkuba, ndetse n'igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya degere selisiyusi 22 ndetse na 24. Mu ntara y'iburasirazuba ho hateganyijwe imvura itazumvikanamo inkuba, ndetse akarere ka Nyagatare niko gafite igipimo cy'ubushyuhe cyo hejuru ugereranije n'ahandi cya degere selisiyusi 28. Kimwe no mu mujyi wa Kigali naho hari igipimo cy'ubushyuhe kizagera kuri degere selisiyusi 28, ariko ho hateganyijwe imvura yumvikanamo inkuba. Reka tukomeze tubagezaho iteganyagihe ry'iminsi itanu duhereye ku munsi w'ejo ku itariki ya 7 kugeza ku itariki ya 11 Nzeri uyu mwaka. Muri iyo minsi rero uko ari 5 mu turere twinshi tw'igihugu hateganyijwemo ibihe by'imvura, bivuge ko mu turere twose tw'igihugu hazagenda haboneka imvura mu bice bigiye bitandukanye byaho. Reka dukomeze tubageza igihe izuba rizarasira ku munsi w'ejo ndetse n'igihe izuba rizarengera. Izuba riteganyijwe kurasa saa 11:52 za mu gitondo, rirenga saa 12:05 za nimugoroba. Mwakoze kudukurikira, mugira umugoroba mwiza.